Ikipe ya Rayon Sports, nyuma y'uko yirukanye umutoza wayo Bruno Ferry, mwagiye mubyumva cyane nk'umuntu ureba match za Rayon Sports, nk'umufana wa Rayon Sports, iyo ugerageje kubona uburyo ikipe ya Rayon Sports ikina, ubona uruhare runini ari uruhare rwa Romami Marcel nk'umutoza wungirije. Nyuma y'uko ikipe ya Rayon Sports yumvikanye na Bruno Ferry akirukanwa, hari benshi bari kuvuga bashobora kuba baza kumukorera mu ngata. Gusa icyo ngusaba ni ukubana natwe kandi kora subscribe kugira ngo tujye tubana kuri iki kiganiro kireba kuri Rayon Sports. Ushobora kuba umufana wa Rayon Sports, ukora subscribe. Abariyo ntimujya muntenguha ku kintu cya sub. Ndashaka ko iyi video, iki kiganiro nkoze, kigira uruhare runini mu kuzamuka kw'iyi channel kugira ngo nkomeze mbahe update uko bukeye n'uko bwije. Ikipe ya Rayon Sports, nyuma y'uko bumvikanye, habayeho ubwumvikane, baravuga ati: "Okay, wowe nk'umutoza wa Rayon Sports." Hagiye habaho kuba Rayon Sports yakirukana abatoza, nyuma bakajya mu birego, ikirukana abakinnyi bakajya mu birego, noneho baza gukora inama n'ubuyobozi bw'inzibacyuho buyobowe na Murenzi Abdallah, baza guconcluda cyangwa gufata umwanzuro y'uko Bruno Ferry yagenda ku bwumvikane kandi akagenda ari we wabigizemo, nyine bigafatwa yuko mu uku kwirukanwa Bruno Ferry ari we washatse gutandukana na Rayon Sports. Ikipe ya Rayon Sports ifata decision yo gutandukana n'umutoza Bruno Ferry bitewe n'umusaruro. Current form, ubona ko nyine ni umuntu waje ariko icyo bamwifuzaga ntabwo aricyo bamubonyemo. N'umuyobozi Murenzi Abdallah nyuma yo kwirukanwa yavuze yuko kwirukanwa k'umutoza, ibintu bari bamwitezeho, result cyangwa umusaruro w'ukuntu bari bamwiteze cyangwa uburyo bari bazi ko agiye gukorera mu ngata Rayon Sports ikabona intsinzi, igakora result nzima, baje guba bafata decision baramwirukana. Gusa Rayon Sports ntabwo ijya yiburira. Nyuma y'uko wakibaza se, nyuma y'uko yaba yirukanywe Bruno Ferry, umutoza wamukorera mu ngata ni iyihe? Hari benshi bari kuvugwa. Gusa mbere y'uko tubavuga, umukinnyi bita Yannick Blanc bazanye, murabizi ko Bruno Ferry aza muri Rayon Sports harimo abakinnyi yagiye azana nabo, harimo ba Yannick Bangala, ndetse bivugwa ko bo baganiriye na Rayon Sports, barangije kuganira bavuga ati: "Twebwe turi abasportif, tuzi icyatuzanye, ni ugushaka umuhaho, ni ugukorera dushaka ibitunga imiryango yacu. Niba ari icyo, nta mpamvu rero yo kuba umutoza yagenda ngo natwe tube twavuga ati nyine tubigendeyemo." Baraganira aze kuba yakomeza. Ubwo rero bivugwa yuko umutoza nyuma y'uko agiye, Mama Marcel ariwe uratoza izi match. Ubundi Romami Marcel uko bisa kose, nko kuri iriya match mwakinnye na Polisi, wabonaga yuko umutoza mu gusezerera ikipe ya Polisi, usibye uruhare rwa Kwizera Olivier na Romami Marcel, bivugwa yuko rero abatoza bari kuba baza kuba bakorera mu ngata ahantu Bruno Ferry yari ageze. Ubwo nyuma y'uko muba mwakina na Gasogi, niko Romami Marcel uriya ni umukino wa nyuma yaba atoje ikipe yanyu, noneho afatikanyije na Bakame nk'umutoza w'abazamu, bagafata ushaka cyangwa bakagerageza kuba bareba ko babona résultat y'amanota 3. Ubwo uwitwa Haringingo Francis Christian nk'umutoza wa Kiyovu Sports bivugwa ko azamo, gusa ubuyobozi bagerageza kububaza bukabihakana, ariko hari za ndani zivuga yuko bashobora ko bagura contrat cyangwa hakabaho kugenda bakumvikana, donc akaba yaza gukora. Kirasare nk'umutoza wa Gorilla nawe bivugwa yuko ari we cyane bishobora ko yazamo. Ni ibintu biri kuba byatangazwa nyine mu ibanga, si ibintu, barabizi ko hari gahunda yateye mu bayobozi rwa Premier League yo kudaconfirma ibintu byabaye, basigaye baba bagira confirm ari uko ibintu byabaye. Ikipe ya Rayon Sports. Rero muri ubwo buhare cyangwa muri uku gukora na hamwe nka ekipe, bashaka kubaka, gukora projet z'ikipe nyine zamara igihe, yamara kumara igihe noneho bashaka ko niyo muri aho ngaho hatagira uwitabazwa kugira ngo barangize ano mezi 6, bishoboka ko hahita hashakwa undi mutoza uzahita ukomerezwaho. Urabona akavuga ati: "Ni amezi, ni iminsi mike, ni game zisigaye, tugiye gutwaramo igikombe cyangwa dutwaremo treble, ubundi tube twakomeza amatsinda, nyuma yaho twabe twakora projet y'igihe kirekire." Ikipe ya Rayon Sports rero hamwe n'ubuyobozi buri gushaka muri izo offre ebyiri zashoboka n'abandi batoza bari kwifuza, tuzagenda tubakubita za ndani. Murabizi ko hano ntabwo tuba tubakubita amakuru y'ibihuha. Twabanje kubabwira amakuru ya Stefano Constantini ko ari confirmed ko yaje mu Mavubi, bakajya twebwe turabitangaza, turabibabwira, ariko mu gihe yaje kuba confirmed. Si ibyo gusa, ko Dauda Yussuf ari kuva mu bihano, nabyo ni uko. Muri Rayon Sports tubabwira ko ubuyobozi bwa burimo burategura projet zindi zo guteza ikipe imbere, biba birabaye. Gusa twebwe nta tubagezaho amakuru y'ibihuha. Mugerageze kubana natwe, mukore subscribe, kandi turagushimiye wowe sharinga ikiganiro kugira ngo natwe tubashe kwambuka kandi twaguke. Nk'iyi kiganiro nkoze nk'abareba muba mukwiye kukimotiva kikazamuka.